Dengu hae, chera alivinu bjita kaguheka mapyisi. Mapyisi la hizi. Jera jeza, uya lanje, uheke mapyisi Brenda. Jeni ukunu kwa kufti mivuno mingana kutia mapyisi. Oya. Jeni. Azi. Welcome nyuma ya performance uracyakurikiye takeover ese tricky ukunda ubugari eh oya biko cyane cyane akawunga kabisa akawunga akawunga niko kanje akawunga niko kawe ibindi bibazo biri hehe ibibazo ntabyo kandi na dea ntayo tushatse twagenda sikosetsa sikomfite minota njye hano 10 ningayo ibibazo bya tricky birihe ehe nokuri nimwe banje nahabandi barabeshya kabisa ndi Gilbert niyo nkuru inyamata carrière abitwa muri carrière munsi nikirimo karimo kitwa rubanda kamakanyaga eh yarari gusaba karimo 10 ko buri mwanya no munika bazuka muha ahundi ubundi yo buryo hagiyemo nibwo ubona ko eh igo yashaba abari mu kazi ako nanje ndakubita mu gake hello buryohe nitwa divine abatipe bararenze ubwo yari kuvukura abatipe ndashaka ibazo bya tricky muraho abasore baradukomye turahari mani ibazo bya tricky bidiye kweri ehe nyagatare abasore bahatwite kabisa turabemera cyane abana bo tricky ibazo bya rero nibibura ndakwibaza ibazo ntabyo bro birahari ahubwo kwera kunari nyinshi cyane zazimiranye niza ababyinyi Ni muhoza mukine game vuba. Mhm. Akutu game nayo. Buryohe ndakwemera sana tricky za murahashize iminsi. Hashize iminsi. Mhm, mumbarize tricky ngo yiza amashuri angahe. Uwiza amashuri angahe bro? Secondary, primary, secondary na kaminuza. Okay. Sawa. Cyacu gofero cyarambawe. Iki? Oya, nayo nayo nayo. Ariko next year inshallah. Okay. Mvuze inshallah ariko kiza ubikapo. Imana ishobora byose yazashyira. Bariza tricky ngo koko Judy ni ex we, Judy ni nde? Asabe. Naburyo himbariza tricky ngo koko Judy ni ex we, Judy ni nde? Oyo. Ni ex wawe? Ako umuntu we yabirikiye kuri Instagram. Oya. Naga ari ex wanjye nyine twikinira gato. Eh. Kandi imikino ivamo? Oya. Okay. Tricky, reka tujye kuri Dea, sibyo? None se. Oya, Dea nayo bro, nta nibazo bihari nacyo. Dea rero ndaza gukenera undi muntu hano kuri stage. Oya. Urumva? Nukuri ndabakunda, abafiyete bariza Tricky bakunda kurya iki? Eh, Tricky akunda special y'ahantu hamwe bita. Ahubwo ya nkunda umuceri ewana ni urwego rw'ejo buryo mumbarize iwabo n'abana bangahe ariko se mwambabare mukanzanira umuntu witwa iwacu turi batatu kabisa mbabarire unzanira umuntu witwa iwacu turi abahungu batatu batavangiye ubwo mushaka byihutirwa très urgent buryo mumbarize iwabo n'abana bangahe wese ni wakangahe turi abahungu batatu Mameze neza cyane ngende wa kabiri. Ubuheta ngo nimbwo buheta. Eh ufite karuna kawe? Eh ngende wa kabiri. Okay, uje ukagira inama. Cyane. Okay. Nitwa Janvier ndabakunda cyane. Ni Rich Mumbarize akunda irihe bara ni mpamvu. This. Okay. So ladies and gentlemen, hano nakiriye inshuti yacu mugenzi wacu mukuye mu kazi yarari gutegura the choice igiye gukurikiraho ima 5. Tape. Yarari gutegura the choice igiye gukurikiraho ariko mbere yuko injira muri the choice namwitabaje nk'inshuti yanjye nk'umuvandimwe so ibibazo reka ndekere bitwike please step forward imbere Nguyu garso bombo afite tize maze kubona afite six pack afite bituza na sa barunzanira ikivuguto nsamubwira ansubira ikivuguto mu gikombe ndetse ngiye gutera ikivuguto oya ndagatera ikivuguto urumva ibintu bimeze sa Dea nguhaye uno mukobwa nkunda kuyitanga si ubwa mbere ino Dea nyitanze ariko nakurebye bitewe n'ibintu wankoreye ukuntu wanyambukishije inkweto ukuntu wampasuringishije kuramo ingofero itagira ibyo yangiza ingofero ishobora kugira ibyo yangiza ikindi gusamo oya basa neza humura subizi se ko ufite
litige ntago mperuka kubyuva ndashaka bre umeze neza nta mikoro Brenda afite nandi twa mwumva mikoro nta mikoro ara yamye Brenda nta mikoro kene arayambara mu kanya the choice ari kubategurira mu kanya Brenda afite ibintu ari gutegura bitamusaba kuvugana gatoya so then guhaye kera ari ibintu byitaga guheka mapyisi mapyisi urahize gerageza uyaranje uheke mapyisi Brenda niko nuko gufite ibibuno bingana gutya mapyisi Brenda ari heavy ni heavy way turova umuheke mapyisi hanyuma wikatsise katsishe hano urashore ukubyumva oya gerageza byonyine ah aho nyine gerageza byange nago biri bwa ese mustionist nta kibazo heka Brenda nagufashe telefone ndiko aha so tagira ibyangirika none se ndinjire ndurinjira he arusha kwinjira he cyaje twiki wi bari mu tayi yanjye se bwo we nke kama pisi bwo namaze none se oya jende jende azu eh no kwisha twiki no zari mikino kuri deya se barafatira he wari kaze ubwiro jende strategist no ufatire ku mutwe hejo ku mutwe wanjye kugira ngo wambona Okay, ndagufasha kumuzamura nta kibazo. Oya nta kibazo. Wemba ubwo ikintu kiri bube. Urumva iyo umuntu agiye kugira ngo kikazamura. Hari igihe byangombwa ko umutwe utuzuruma. Agahita nde. Ntunanize ntugire iki. Buri hano hafi ugarura umuntu najya kumanuka. Okay. Okay, Tricky, idea ntago nyemera. Idea ntago nyemera. Idea ntago nyemera. Urayishe nabi. So ikintu cyo kudeyari gakindi kubera ko iriya hari urambeshye. Fata ikivuto n'umweho. N'umweho. Okay. Deya yoroshye. Uyu mukobwa ni mushiki wawe yarananiranye ari kujya mu rumogi ari kujya mu nzoga uri kubyumva akuntu umujene ananirana mu rugo kandi uri musaza we aruta musaza we aruta ndashaka kumugira inama umubwira ati va ku nzoga va ku biyobyabwenge jya unywa amata urumva sister warakuruta yananiranye mu rugo mugira inama umuvane kuri droge umuvane ku bibi umuvane ku businzi umurage umuco mwiza hurry up gira vuba tricky wewe no ngabandimo gira vuba ibinda birambiwe sister waratashye agusanze wicaye mu gikari kankuzane n'agatabureti turi cyose cyangwa turi gukora duhagaze ibi ntabwo ari ibintu by'umwana w'umuco nyarwanda arakuruta ese nkebura umunsi mukebuza urukundo rwose gerageza ihangane wisubireho kuko ubusubu koko ubu ninde mugabo uzagushaka abangaba imbwa gusangira abatabo bazagushaka nabo batariho muri ubwo buryo rero komerezaho mu buryo bwo kwirinda ikintu kijyanye n'amayoga ahangaha ngiye nakugeneye kiri nese niye mpamvu y'amayoga niye mpamvu yo gusinda depression ni iki se wajyuganiriza cyangwa hari igihe urareba nyine papa ukuntu ajya dukubita urumva kandi mba mbona n'ukuntu akubita mama mbona ntacyo twabikoraho rero kugira ngo mbyibagirwe mpita nigira mu mayoga mbese ko numva ukibyibuka nicyo kibazo nyine ntacyo byakumariye kuko waranyaye ariko icyo ntibimarira muri ako kanya numva mbabaye
ndabyibagirwa umbyibuka iyo ndi sobo ngo wungiye kutansubirayo ngaho nyumvira ubusa urumva urumva uri kugana he koko urumva uri kwica nibindi bikwice urumva ntahantu uri kugana ahubwo yewe mfite abasirikare bakomeye ntago nzaba oya nta abasirikare bakomeye ahubwo uri kubica ubangiza bose kuko inzoga zica abasirikare mubiri zikaba zikabica imbaraga nase ubundi ubundi ndwara kugufata byoroshye nitwa pe duhagaze ngaho nyumvira ubu ntibyarangiye oya turiho turiho kandi tuzahoraho ahubwo wowe igihari genda kugeneye ngiye kire ngiye kujya nguha amata guhata amata pakarasi ugiye kunywa amata era kurahaye naho gureka nkubwire iki nzave ku itabi hari utumboro bajya barya urumva Amata mura nagro n'igifaho gukakiba n'abantu hasi. Oya, amata ni meza mu kubuzima. Wowe kera ufata wowe. Gusa amata zatuma nibagirwa. Humura amata ewana aramanuka akamanukana na bya bibazo byose. Akira amata konje. Nose ari cyo bigutwara ko n'inzoga. Oya, birakintwaye cyane ko birambaga. Cyese nyine. Urumva future yawe siragana ko kwirirwa mu mayoga n'amatari. Nta mwari w'u Rwanda. Ukwiye kwirirwa muri ibyo bintu by'ibyo bya bwenge. Ahubwo fazari wagenda ugasenga kuko inimana nayo niyo nibyo byisubizo by'ibibazo byacu byose ngo senge senga wimwe n'amata akwira kuri petit frère ndakumva rwose kandi bari petit frère petit frère Reka dushimire abantu twabanye muri iki cyumweru cyose tubararike the choice mufite iki twitegura iki mukanya mugiye kubyina nawe tugiye kwishimira yuko shyiraho mikoro babwire tugiye kwishimira yuko inzoga nazivuyeho mugiye gusenga so after party ya takeover irabera muri the choice Well and good. Mwakoze mani wa mugisha. I keep technique yose mugire weekend nziza nge nari MC buryo ndi kumena DJ Trick. Nabandi mwese twabanye wakoze Brenda kuza kumfasha. Ariko Trick ntago nyuzwe yananiwe kugweka Mapyisi. Nzamuzanira. Indi day ya kuwa. Mabozi biri bayise. Inyine no kuvuga mu show da zeza ziri hano. Reka. Oya. Reka. Umva mvuye aho numva nyewe. Urumva nyewe mfite ibitugu imeze na porte Bye bye.